mafaranga wumve నేను 6th class ఉన్నప్పుడు మా నాన్న 10,000 అప్పు చేశారు niga mu wa gatandatu papa wanjye yigeze kuguza ibihumbi 10 ndagira ngo mve umugabo uhembwa amamiliyari umugabo aravuga ati papa wanjye niga mu wa gatandatu yigeze kuguza ibihumbi 10 kubyishyura biramunanira పిచ్చినోడు ప్రతి వారం wishyuzaga papa yajyaga aza buri cyumweru mu rugo kwishyuza papa basebye ubundi umwana bagomba kuba azi ko papa avuna dore umwana yarabyumvaga umwana ariko uzi ko muri ababyeyi umugabo mugenzi wawe akakwishyuza kuri ati ibihumbi 10 byanjye wambwa we y'umugabo byakoraniye umwana wawe yumva sha umwana yarabyumvaga karira నన్ను అలా చూసినప్పటి నుంచి మా అమ్మ mama wanjye uwo munsi yambonaga gutyo ఎప్పుడు మా ఇంటికి వస్తాడనే భయంతో మేము ఇంట్లోనే ఉన్న పక్కింటి వాళ్ళకి చెప్పి మా ఇంటికి తాళం వేసేది yagize ubwoba aravuga ati buri kuriya mugabo azajya kwishyuza tuzajya duhereza abaturanyi badukingira inzu nyine bigaragare ko twagiye mbega n'ingufuri bayishyira imbere tukihisha turi mu nzu wumvisha ariko ati ubwo buri cyumweru bazaga kutwishyuza umuturanyi twamaga ingufuri akadukingirana mu nzu uwuje kwishyuza akavuga ati buno bagiye ntabahari wumve ni ikibazo సంపాదించే వేల కోట్ల కన్నా aya mafaranga yose ya mamiliyari ninjiza 10,000 లేదనే బాధ ఎక్కువ గుర్తుంటది nubwo nyatunze mba nyumva bwa buribwe bw'ibihumbi 10 papa wanjye yananirwaga kwishyura